Yeah, alright, reka dukomeze. Sauti Art Rwanda. Kora subscribe. Iyo ni channel yacu wasanga filme ziryoshye nk'izi ngizi. Ubundi ukore subscribe. Ukore comment unasharinge usangire uburyohe n'abandi bana ariko. We kwiharanira uburyohe wenyine. Alright, reka dukomeze ko tutangiye barakwereka. Ni mwishyamba ahan muwi the last choice amahitamo ya nyuma episode ni ya mbere kuri season ya mbere turatangira bimeze bite ari abantu bameze n'abasirikare kurundi ruhande hari uri kuvayo ameze muri ku muhigo ese bimeze gute kuki ari ku muhigo ndagira ngo ukurikire filme na mayobera arimwo natangiye naje urabimenya impamvu ari hano mu ishyamba banakweretse no kurundi ruhande hari abantu babiri b'abasirikare bahari kumva ko agenda shyamba mwibuke rigira bene ryo hari igihe ushobora kuryinjira ugira ngo uri mwene ryo ukaba wabizira yageze hano sibi ni ibiki ariko nakubwiye imyambarire ni kanyamujyi hari ahantu nageze mu cyare bambwira ngo abanyamujyi ngo nabatawuneri uramwumva ariko kurundi bandi barakwereka arundi washimuzwe ameze nkaho yakubiswe bihambaye arinzwe na gisuguri gisuguri niwe umurinze kumbe wazaga afite icyo ari gushaka ndagira ngo ukurikire filimi urebe ushobora kumva ari amayobera ariko ugahita umenya uraza kumenya impamvu uyu musore ari mu ishyamba n'abareba ari mu ishyamba n'impamvu bafite uriya muntu kurikira filimi urebe barakomeje we anabona gushaka kuvuga mukuru wawe ari nta gushaka kuvuga aho grand frere ari sha amucira mu maso n'agasuzuguro kenshi n'agasuzuguro kenshi kurikira filimi uyu araza gukubitwa ahubwo narwariye n'igituntu si gusa dore ibikabyo ariko reba imyenda bambaye iriya myenda kugira ngo yambare mama we kuba warakozera gisuguri baramurebye bamuha itegeko ryo gukomeza kumureberera eshe sinyeganyege sha kumbi ku rundi ruhande barakwereka hari uwarakaye afite kamasutera ariko aka kamasotera se yewe dore igikabyo we ninde wavuze ngo filime nyarwanda ngo ntago zagezeyo sigaye mbona hari n'abandi bagira bazijyana mu mahanga zikarya manuza zikarya ama award iyi ngiyo muri BET award ya yindi ishinzwe gutanga ibihembo mu birabura nitabarirwa sinzabyemera araka gisuguri wakunda gukubita gusa isuguri baramufashe rikaba kugana mbere y'amasaha arindwi mbere y'ibi yuko biba hari ibyabanje kuba bimeze bite hari ibyabanje kuba mbere yaho y'amasaha arindwi hari ibyabanje kuba kugira ngo gisuguri bamufatireho imbunda ku mutwe kumbi mu ishyamba bosi yarizaniye akuki akantu k'agashami ariho aragatemberana mu ishyamba urabona sheri iri shyamba ni ryanjye sogokuru yarisigiye sogokuruza wa yarisigiye papa wanjye ararimpa urabona rero turi tembereyemo tukarya amahumbezi ntacyo byaba bitwaye ahangaha n'ibitare byawe urabigaba kubera ibi aba bantu sisi umuntu kazi rero arashaka kumenya igihe bose azatahira mazira winye dusohokamo ugenda ukanga ukagaruka ukuntu none se ubwo gutya na gutya urabona naza nzaza kwibeta wewe utaza kwibeta iwacu koko bose kombi bose afite abantu bamuhiga niyo mpamvu nyine ntago nari mbizi gana kuri Sauti Art Rwanda ubundi wirire sho ukore subscribe mbere na mbere ukande ka kantu bita urakabona kantu kazengurutse gutya bita share
ubundi uhita unavuga uko ubibona nubwo ndi kuvuga comment kandi mafite ngoma no kuzubahiriza bose afite inshingano nyinshi cyane urabona abantu kazi ntagwa abakunda cyane urabona nyine ugisha ku mwanya kwa bose uramusura mu ishyamba sherire ganda kwemera cyane rwose turi umugabo hano kumbi yikanzemwo bakiraho uyagihoberana n'umuntu kazi harwo bazanye aha ni imbere y'amasaha 7 ndagira ngo byibuke ubyibuke ibi ni byabanje kuba bazanye umurambo umurambo uturutse kurikira filimi muri ibi abikanga barikanze ko yapfuye cyane umuntu kazi yikanga yakoze ku mutsi utera umanura epfo hariya asanga byarangiye banze ujye mu rugo sha bahise the last choice ubuzima bwawe ntabwo ushaka kubujya mu kaga bihanga n'ubugiye umba fandiane ntashaka yuko ubuzima bw'umuntu kazi bujya mu kaga wetaha ibindi turabivugana nyuma y'ikirori yarebye gisuguri we ndukoze ibindi amubaza ukoze bino boss nanjye nasanze muri umuntu wawe kumbi yatangiye kuganira boss ukuntu byagenze mwibuka uyu musore twamubonye yinjira mu ishyamba afite kamasotera hari ibibazo inzoga urabizi iri mu kabare hari ukuntu akabare ugakunda cyane ariko utagakunze kubera kubatwa n'inzoga gusa kumba kukanya hari uwinjiraga uyari ari kwiganirira kumbe hari uvuye kwibeta hirya iyo hari uvuye kwibeta hirya sheri kumbe sheri hari amuciye inyuma sheri urafashe madamu wanjye muramare n'iki we intambara irabaye kubera umukobwa mbega umuntu kazi uyu asunitse ahita apfa yakubise umutwe inyuma ku rukuta ahita apfa dore ukuntu ibintu byabaye byaragisida byari impanuka afande bareba bamubwira uko ibintu byagenze umugimwe namushaka ari muzima cyangwa ari umupfu yewe afande atanga itegeko bamuzane yapfuye cyangwa ari muzima tugende musa bagiye kumuhiga tugaruke mu mujyi bahise the last choice cyangwa se amahitamo ya nyuma mbara bari hano urabizi urubyiruko rw'iyi minsi ntabwo rukimenya kuganira urubyiruko rw'iyi minsi rusigaye rwara uhugiye kuri za murandasi ntiwamenya ngo ruratekereza iki hello kumbi hari wababwiye ati musoke vuba vuba kabaye ndababwira nyuma kabaye musoke muhunge reka nze mbwire petit frere niba atari grand frere tuve hano tugende mva tugende shu ni musaza muri hari ukuntu n'abavandimwe bitana ba shu ariko bitarenze kumbi dore gisuguri na mugenzi we bose mwibuke wagira ngo bibera mu gikoni cy'imyotsi gusa ehe habaye iki nyuma tugende mva grand frere atubwiye ngo duhunge dore umuntu uhunze imyambaro yambaye yambaye ntushinge uyu arakomanga yemwe yemwe abaho petit frere arabyumva yemwe yemwe abaho petit frere bamuhaye ikintu ahita yikubita hasi araraba bamuhaye ikintu ahita yikubita hasi araraba mbega filime iyi ni itano minwa muri BET Award ntago nzabyemera ubonye uriya mukeri peti frere baramujyanye kumbi dore nyiritabi dore ukuntu ameze n'iminwa yarumagaye yageze no mu nzu yiha kacyaye kumbi dore shushu be umva baby ngwino baby urumva baby sweetheart baby come on bidano mucha muri za ndimi z'amahanga muri za ndimi z'amahanga yewe uhungariye abanje kujya kwisiga urakina n'umukobwa n'abakobwa b'iyi minsi
bakubise ishyano rushye ubundi habaye icyo bita urabizi igikurikira bya bindi twamaganye muri ino minsi byo gufata ku ngufu ibintu ntago bigikorwa iwacu hano ishyano baribwiye ngo nirihunge rijya kwisiga ruje arevure ngo rihunge ari ryiza biriviriyemo gufatwa ku ngufu dore filime hano narumiwe ariko abakobwa urubyiruko rw'abakobwa rusigaye ruriho yewe nuko urusengera uyu nibwo byarangiye ubwo yari aje mu rugo aje kureba abavandimwe be birangira aje guhiga abahemutse ntibaramufashe yewe dore umucango dore umucango gisuguri bamukubita hasi gisuguri bamukubise hasi filimi raho gisuguri arangije bamuvishije amaraso ariko se sha ibyo ni ibiki yegize robo gisuguri bamuhebye rya nyuma wibutsa yuko kuri Sauti Art Rwanda niho honyine ushobora kugana ukareba filime nk'izi ngizi ziterambere zikoze neza cyane apana bya bipapirano ukore subscribe hanyuma ukore share unagire n'ijambo uvuga usige comment writer Sauti Art Rwanda iyo ni channel nziza cyane ukwiye gusura ugateza imbere filime nyarwanda uretse uzurebe impamvu ndi kukubwira ngo usure ino channel dore impamvu ngiyi urambwira icyo wowe ariko mwafashe mushiki wanjye ku ngufu sha ntibyabaye byari impanuka sha dore intambara yewe abana yewe dore akisiyo hano umva musa cyagiye wampengereye barakubita yaragahaye n'ubu urampengereye buretse nzi wagira ngo ntampe icyamutwaye dore itabi mu maso hano agiye gufata ku mbunda bakubita umuswa cyagiye wampengereye dore babwana mukuru umva afandire katugurane uyu mwana arakubita ntibasubizemo garafurere barakubise garafurere ni mubi mbega garafurere peti furere ajya guhura na afande umva afande ntugire ngo niyo wakoze imyitozo afande arigaragaza fande yarigaragaje we nta murizo uzunguza inka barakubita dore grand frere dore ka petit frere petit frere araha yakukubise afande afande yibagiwe imyitozo yakoze afande yibagiwe imyitozo yakoze subira hasi wowe no kumutuka birimo cyane n'undi munsi famiye yacu ntabwo iboneranwa gutyo urayihe mukireka kwigisha bimeze gute afande bamaze kumuhibye bamweretse ko ibyo yakoze byose ari impfabusa shaka urasa abana bamaze kumukosora ingabo ze bazishyize hasi zose niwe wenyine usigaye ese bimeze bite gana kuri Sauti Art Rwanda ukore subscribe wibutsa ko wakora comment ukagira icyo utubwira urumva unakore share usangize abandi bino byishimo ndi kukubwira nanjye ubu narangije gukora subscribe kare nawe uraho ngaho urategereje dore gana hasi hariya kuri nuza kuri YouTube awasi gutyo ubundi ugira icyo uvuga nakoresheye ubu ngiye nasangije n'abagenzi banjye wowe uracyari aho
afande amaze guhabwa ibye ingabo ze zigiye hasi ubundi nta mwafande ugomba gusigara gutya yafashe umupagasi we umupagasi wa remere inyama yarwo ariko araremere ariko buri ya remere umupfu mu kinyarwanda nta muntu remere kereka iyo yapfuye nibwo abaremereye aramutambikana yaramutambikanye nibuka ya episode ya mbere kuri season ya mbere yamahitamo ya nyuma nakubwira ngo kazakomeza nuzacikwa rero nizakurikira alright kora subscribe kuri Sauti Art Rwanda ubundi ukoreshe ya wibuke gusiga na comment please